وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته muvandimwe arabaza ati se ndamutse ntaramenye umubyeyi wanjye nkamumenya ndi hafi gushyingirwa cyangwa gushyingiranwa ni ngombwa ko mwinjiza muri ibyo birori byanjye alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ba'd umubyeyi ni umubyeyi waba waramumenye cyangwa utaramumenye umubyeyi agumana agaciro ke n'icyubahiro cye yaba yarakoze inshingano z'ububyeyi cyangwa atarazikoze bityo umubyeyi nta kimukuraho ububyeyi ndavuga umubyeyi w'amaraso byaba ari mu byo atabashe kubahiriza byaba hari impamvu cyangwa se nta mpamvu ihari ibyo byose nta na kimwe kimukuraho ububyeyi bwe cyangwa se ngo kimwambura agaciro ke ko kuba ari umubyeyi cyangwa se kuba atarabashe kumenyekana cyangwa kuba hafi y'umwana ibyo ngibyo byose ntago bimukuraho kuba ari umubyeyi aguma ari umubyeyi kandi ufite agaciro ke iyo atamenyekanye hagashyirwaho undi wo kumusimbura icyo gihe uri aho kumusimbura atakaza agaciro iyo umubyeyi yabonetse ni nkuko umuntu aramutse agiye gutayamama kubera ko nta mazi yabonye hanyuma akabona amazi ya kwa gutayamama bitakaza agaciro kubera ko amazi nyirizina yabonetse kubera ko umusimbura yaje kubera ko uwo asimbura adahari iyo abonetse icyo gihe wa wundi wasimburaga abatakaje agaciro ariko kubijyanye n'ubyeyi bwo ntacyo bitwaye ko uyu mubyeyi ashobora kuza hanyuma akabwirwa uko ibintu byari byateguwe n'abagombaga guhagarara mu mwanya we akavuga ati ntacyo bitwaye bityo akaba atanze uburenganzira bwo guhagararirwa muri uwo mwanya yagombaga kwihagararamo ku giti cye iyo bimeze gutyo icyo gihe ahangaha ntacyo bitwaye kubera ko abatanze uburenganzira ariko aramutse abwiwe ngo uretse tuzabiganiraho nyuma yo gukoreka turangize ibyo turimo tuzabiganiraho ibyo ngibyo cyangwa se yabisaba akabwirwa ati hari ibyo twakoze hari inyandiko twanditse hari amaseritifika twandikishije n'ibindi nk'ibyo ngibyo mu mpamvu zimwe zijya zitangwa zidafite agaciro izo ngizo ntago zagira agaciro cyangwa se no kuba yakamaganwa ibyo byose byaba ari icyaha gikomeye cyane nta nubwo byabyemeye muri Islam bityo umubyeyi igihe cyose abonekeye afata umwanya we n'igihe awusabye nta n'umwe awugonganiraho ariko iyo yemeye nanone kwigomwa muri bimwe mukuri kwe ku mpamvu iyo ari yose yaba ari impamvu ifatika cyangwa se idafatika yaba yabisabwe cyangwa se atabisabwe ibyo ngibyo ntacyo byabitwaye igihe nta mwiryane urimo kubera ko umwanya w'umubyeyi nk'uko twabivuze uhora ari uwe keretse iyo yemeye kuwigomera undi utari we wallahu a'lam.